Umwanya w'ibisakuzo. Sako. Shama. Ibisakuzo ni umukino wo mu magambo, ibibazo n'ibisubizo bihimbaza abakuru n'abato kandi birimo ubuhanga. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, ibisakuzo nabyo byagiraga abahimbyi b'inzobere muri byo. Bahoraga bacukumbura ijoro n'umunsi kugira ngo barusheho kunoza no gukungahaza uwo mukino. Nk'uko mubizi, Dembe TV ni ishakiro ry'amakuru atandukanye, ibisigisigi by'umuco, imigenzo n'imiziririzo nyarwanda. Muri aho ariko sako sakwe. Icyanzu cyanjye nyicamo nkafunga. Intoboro y'igipesi. Sako sakwe. Icyanzu cyanjye nyicamo nkafunga. Icyanzu cyanjye nyicamo nkafunga. Indumane. Sako sakwe. Nyirakamana kera inkera atatumiwemo. Umuvumbyi. Sako sakwe. Nahuye n'uwiruka atagira iyo ajya. Umusazi. Sako sakwe. Genda gahoro ariko nzagerayo. Igikeri. Sako sakwe. Agenda neza nuko yanga abanjye. Intare. Sako sakwe. Twavukiye rimwe ariko ntitureshya. Imisozi. Sako sakwe. Nteye igiti nsarura amabuye. Iteke. Sako sakwe. Imyuko yo kwa mahanga iruka umuriro. Imbunda. Sako sakwe. Ntoye ibyondo nsiga amenyo arabengerana. Korogati. Sako sakwe. Yanze kuza turi bujyane. Imodoka yabuze esanse. Sako sakwe. Mpeka nanjye naguhetse. Igare rigeze ahazamuka. Sako sakwe. Naraguhetse ntiwampemba. Indogobe ishaje. Sako sakwe. Akana kanjye kabyina neza. Inyana y'umutavu. Sako sakwe. Twarayihinga isukira mu ngo. Isahani yaguye umugezi. Sako sakwe. Wanga wemera ndakujyana. Akaguru gacumbagira. Sako sakwe. Wambazaga ibyo uzi kubera iki? Umwarimu. Sako sakwe. Iryo mvuze rihaba mu gihugu. Ijambo rya perezida. Sako sakwe. Inkongoro ya dede ayinyweramo wenyine. Umwobo w'inzoka. Sako sakwe. Inkongoro ya dede ayinyweramo wenyine. Umwobo w'icyugu. Sako sakwe. Kabutindi yantuye intanga atari busomeho. Umurozi. Sako sakwe. Nyagiwe n'imvura imbuza guhinga. Amacandwe y'incira. Sako sakwe. Njugunye igihaza gihinguranya amarembo. Umupira mu izamu. Sako sakwe. Kora. Umukinnyi watsinze igitego. Sako sakwe. Kora. Umunyeshuri abaye wa mbere. Sako sakwe. Nciye inkanda mpirika n'inkingi. Urukoma n'insina. Sako sakwe. Amazi yacu arusha ay'ahandi kuryoha. Amata. Sako sakwe. Ubutaka bw'iwacu turabuteka. Ifu. Sako sakwe. Abana banjye bangana bose. Ifundi. Sako sakwe. Abana ba mukeya bambaye imigumba bose. Ibigori. Sako sakwe. Coye imwe nkura ibihumbi. Impeke y'ingano. Sako sakwe. Coye imwe nkura ibihumbi. Impeke y'uburo. Sako sakwe. Mpambye umwe nzura benshi. Amashaza. Sako sakwe. Mpambye umwe nzura benshi. Soya. Sako sakwe. Mpambye umwe nzura benshi. Inkori. Sako sakwe. Kirihura nk'ikitagira amaso. Imodoka yabuze feri. Sako sakwe. Kinyuka inabi cyanyuka ineza nkizihirwa. Imvura y'itumba. Sako sako. Kinyuka inabi cyanyuka ineza nkizihirwa. Izuba ry'impeshyi. Sako sako. Ntuye heza ngira Imana. Umugeni wo mu gishanga. Sako sako. Kigenda cyane kitagira amaguru. Umuyaga. Sako sakwe. Kamana iteka yambara neza. Ururabo. Nshuti bakunzi b'Idembe TV, reka twoyayo. Nk'uko mubibona dufite urugendo rwo kugera ku bisakuzo 5000, kandi kugira ngo tubigereho nuko tuzafatanya kuri iyi channel yanyu, kuri iyi channel yacu. Iki kiganiro mu gihe bagenzi banyu cyangwa se mu gihe abana banyu, kugira ngo bamenye ibisakuzo bishingiye ku muco nyarwanda. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Yari Amure.